Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe bazanira Yesu umuntu wahanzweho na roho mbi yamuteraga kuba ikiragi. Roho mbi imaze kwirukanwa, icyo kiragi kiravuga. Rubanda baratangara bati nta bintu nk'ibi byigeze biboneka muri Isiraheli. Abafarizayi bo baravuga bati sekibi, umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Yesu yazengurukaga imijyi yose n'insisiro yigisha mu masengero yabo, akwiza inkuru nziza y'ingoma y'Imana, ari nako akiza ikitwa indwara n'ubumuga byose. Abonye imbaga y'abantu abagirira impuhwe kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba. Nuko abwira abigishwa be ati imyaka yeze ni myinshi ariko abakozi ni bakeya, nimusabe rero nyiri imyaka yohereze abakozi mu murima we. Iyi ni ivanjiri ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, twumvise Yesu akiza umuntu wari wahanzweho na roho mbi. Aramukiza, aramubohora maze atangira kuvuga. Ibyo ntago byashimishije bose. Murebe rubanda rwaratangaye, rubanda ruciye rubugufi rurabishima. Ruti ntabwo higeze hagaragara muri Isiraheli ibintu nk'ibi ngibi. Ariko turabizi gukora icyiza hari abo bidashimisha ndetse bagahimbahimba kugira ngo basebye icyiza cyabaye. Abafarizayi ngo baravuze bati bira nta gitangaza kirimo, ahubwo niwe wifitemo birizibura roho mbi akaba ari yakoresha. Mutekereza aho hantu bageze, akoresha umutware w'amashitani Belizebuli. Rubanda rwari rwatangaye rwishimye rwamubonyemo umukiza, ariko abafarizayi bo bagira ishyari. Ni ryari wakoze icyiza maze abandi bakakibonamo inyungu zawe z'umwihariko, abandi bagashaka kugipfobya? Kenshi hari igihe uhaguruka wifuza kuvuga ijambo ryiza abandi bakabifatamo ibindi. Mu mibereho yawe ukaba wifuza kubanira naka neza ndetse ugashaka kugira n'intambwe utera, ariko ntibabifate nk'intambwe y'urukundo, bakabifata nk'amayeri cyangwa ubundi buryo bwo kugira ngo ube wamugirira nabi. Bavandimwe, mwoye gucogora. Niba uhaguruka icyiza, niba ushishikara icyiza, wicogora kuko se ikibarwanya icyiza buri gihe. Wisubira inyuma ngo uvuge uti bizikemura cyangwa reka mbireke nta nubwo babinshimira. Ubundi se babikoraga kugira ngo gushimire? Oya, ni Imana yonyine ibizi. Yesu Kristo nawe ntabwo yacitse intege nubwo bwose bamwise ko akoresha sekibi, ngo yakomeje kuzenguruka azenguruka insisiro yigisha, kandi ngo akajya no mu masengero yabo, ya yandi yayoborwaga n'abo bafarizayi n'abo bigisha amategeko.
ntabwo yajyaga yagiye gutongana, ntabwo yajyaga yagiye kwisobanura. Oya, yakomeje gutsura umubano hamwe nabo, atari uko abahisha amakosa yabo cyangwa ibyo baba batagendamo neza, ariko ari ukugira ngo ababwire icyiza cy'ingoma y'ijuru. Ntabwo yajyagayo rero agiye guhangana nabo cyangwa kubiyama. Oya, yari afite ikimuhagurukije. Nawe ntugatinye ngo naka nituvuga rumwe, naka yantunze urutoki, yaramvuze, byagenze gutya, ngo wumve ko uwo mubano wawuca ngo uveho. Kandi Imana yarakuremeye kubana, yarakuremeye gukora icyiza. Gikore abagira uko bakivuga, ni akazi kabo, ariko igikuru ni umutima wawe. Yesu Kristo ntabwo yakomeje gucika intege, n'ibyo nababwiraga, yakomeje kugirira abantu impuhwe. Uko gusebanya kw'abafarizayi ntikwamuciye intege, rubanda yararurebye ngo arugirire impuhwe, kuko yabonaga imitwaro bafite, ibibazo bafite, ngo bari bananiwe. Agumya no gusaba ati, musabe nyiri imyaka yohereza abasaruzi mu murima we. Bavandimwe, iyi myitwarire ya Nyagasani Yezu natwe itume tuzirikana ubutumwa bwacu, umurimo wacu yaduhaye no ku isi. Hari byinshi biwubera inzitizi, hari byinshi bituma utagenda neza, ariko na Yezu Kristo nuko byamugendekeye, ariko ntiyasubiye inyuma, ntiyacitse intege, ahubwo tumwisunge. Tumusaba ubutwari bwo kudacika intege muri urwo rugendo, twe gucibwa intege n'amagambo, twe gucibwa intege n'abadusebya, ariko natwe tubanze tubyirinde. Twirinde kureba undi ngo tumubonemo ikibi gusa, kuko hari igihe tuba dufite iyo ndoro yo kubona mu ndi ikibi, icyo akoze niyo cyaba ari cyiza, ugashakisha ibyo agutuburiyemo, ukavuga uti, uyu muntu iki ntabwo agikoze, si gusa nuko aba ari wowe ufite ikibazo. Dusabe ngo aduhanduremo uwo mugera wo kubona ikibi ahantu hose. Nyagasani Yezu nabane namwe.